Baravuga ngo nimusohoke, ngo ni Inkotanyi zaje, mwese musohoke muteze amaboko. Twarasohotse duteze amaboko, twari benshi, turasohoka, batujyana ahantu bitaga mu Masinde, imbere y'amashuri, mu kibuga cyariye amashuri. Twaricaye, baratugota impande zose, ariko abakuru barabibonaga ikigiye kuba, baravuga ngo abafite amafaranga nibayatange bavemo, cyangwa se n'Abahutu barimo nibavemo. Nabwiye mama, kuko twari kumwe, ndamubwira ngo watanze amafaranga kugira ngo natwe tuvemo. Mama barimo gutanga amafaranga, barimo kubajyana bakajya kubicira mu rusengero. Ubwo twaracecetse. Barabanje bamaze kugota, barangije basuka essence iruhande rumwe, ahandi bakubitamo gerenade. Bahise batangira gutema ubwonko, batangira gutema abantu bari aho ngaho. Muri abo nanjye nari ndimo, nari kumwe na mama, ariko njye nabashije kurokokamo kubera ko uko batemaga abantu bangwaga. Nkavuga ngo n'uruhanga harimo n'uwa mama wanjye, kuko uko bakubitaga ntibabashe kukugeraho. Bamaze kubona ko bamaze gusa n'ababirangije, ariko havamo umwe aravuga ngo nimubasanze haracyarimo abazima hasi. Barabashanje, kuko icyo gihe nanjye bari bafite impiri zikwikiye imisumari, bahise bankubita mu mugongo, ariko amahirwe nagize, ba basore bari batatanye bahise baza biruka, za nterahamwe zirahunga. Zimaze guhunga, harimo abasore, harimo na Eric, nawe yari arimo mu bantu batuvanye aho ngaho muri iyo mirambo. Bati abakiri bazima nibavemo, ndetse n'abatakomeretse cyane babasha kugenda nibavemo. Twavuyemo, noneho batangira guterura inkomere zari aho, bazijyana aho bita kwa Ntone. Navuye imyenda yose, ariko hari umusaza yari imyenda y'umukobwa we yari yajyanye mu gikapu, kubera aho ya myenda nari nambaye yari yabaye amaraso. Baravuga ngo uyu mwana nta hantu twamunyuza ameze gutya. Bahafashe imyenda, bampaye agapira k'umutuku n'akajipo k'umukara, kugira ngo muri iryo joro ntabasha gutuma badufata, kubera yuko iyo wambaye imyenda imeze gutyo ntawubasha kukubona nijoro. Twatangiye gukwirakwira ibihuru by'Iruhanga, ariko intego yacu twari tugiye muri CND, ko twumvaga nitugera muri CND ariho hantu tuzarokokera. Twaramanutse, twari dufite inyota, tugera ahantu hari robine, tugiye kunywa amazi, imbwa ziramoka, batuvugiriza induru. Ba bantu twari kumwe, twari tuvanye mu Ruhanga tujyanye muri CND, ndetse na wa musaza wari mukuru utujyanye, turatatana bose, bamwe barabica, dusigara turi abana muri iryo joro. Twasigaye turi abana bagera kuri 7, tubona nta yindi nzira itugeza muri CND, kuko ntitwari tunahazi, ahubwo twatangiye gukwirakwira imishwaro. Muri iryo joro twaragiye tugera ahantu hari ikiraro cy'inka, twaragiye tukiraramo, ariko mu rukerera tuvamo, tuti ba nyir'urugo bataza bakadusangamo, tujya ahantu hari akazu. Nari kumwe na Eric MC. Hari n'abandi bana bagera kuri bane. Tukijyamo, tujya muri ako kazu, ariko bugiye gucya tuvamo, turavuga ngo reka dushake inzira idusubiza iwacu i Fumbwe. Ntabwo twari tuyizi. Tugenda tubona abantu dusubiza hariya turi i Ruhanga. Baratweretse, twahageze nko muri aya masaha ari imirambo, abakomeretse bihishe. Twaje kugera ku kana, ako kana ni ak'uwo musaza. Umusaza yari umugabo wa mama wacu. Tukagezeho dusanga ibisasu byagaciye amaguru, kari ahantu mu gihuru, kahamagara Eric kugira ngo agatabare, kuko twebwe nubwo twari twakubiswe ariko twabashaga kugenda. Eric niwe wari mukuru muri twe, twari dusigaye turi abana batanu. N'ubundi aduhisha ahantu hari imigwegwe myinshi, ajya kureba wa mwana arebe ko yamuzana ahandi hari inkomere. Adushyize muri ya migwegwe, twagiye kubona tubona imodoka ya Bisengimana wari burugumesitiri wa komine Gikoro. Eric ayibonye yarahunze, kuko twe yari yadusize muri iyo migwegwe. Imaze kugenda, yari azi ko agiye kureba ka kana n'ubundi ngo akageze aho yagombaga kukageza, asanga ka kana bamaze kukica. Twahise dukomeza umuhanda ukomeza ku Kinyana, tugenda duhura n'amabariyeri, ariko hari ayo twagezeho yari bariyeri ikomeye, nta muntu wapfaga kuyirenga. Yari igicaca, ahantu hahoze hari umurenge wa Gicaca ni hariya ku Kinyana. Twarahageze ngira ubwoba, mbwira Eric ngo ndumva mfite ubwoba. Eric yarambajije ngo ninde muntu uzi hano ku Kinyana? Hari umukobwa yari inshuti ya mukuru wanjye, bari bariganye. Ndamubwira ngo nzi Mukagatare, ariko sinari nzi n'urugo bari batuyemo. Bo barakomeje, nkiseseramo, nkinjiramo, nkibamo. Icyo gihuru nakimazemo iminsi 7. Nabagamo, bakaza gukura imyumbati y'Abatutsi iruhande rwanjye mbareba, imbwa zabo zikazenguruka cya gihuru nzireba, ejo bakagaruka gukura imyumbati mbareba, ariko Imana indindira muri cya gihuru, ntawigeze muri abo bakuraga ngo aze ambonemo. Kuri uwo munsi wa karindwi nari ndimo, ngiye kubona mbona abagabo batatu baraje bagose cya gihuru. Cya gihuru bakigose, umwe yari yambonye, ahamagara bagenzi be, barambaza ngo uri umukobwa cyangwa uri umuhungu? Ndavuga ngo ndi umukobwa. Ariko nyuma gato muri iyo minsi nari numvishe barimo kugenda bavuga ngo batanze itegeko ko nta mwana w'umukobwa wongera kwica. Barambaza, ndababwira ngo ndi umukobwa. Barambaza ngo uri Umuhutu cyangwa uri Umututsi? Narababwiye ngo ndi Umuhutu. Barambaza ngo iwanyu ni he? Ndavuga ngo ni Ifumbwe, naje nkurikiye Abatutsi b'iwacu Ifumbwe bari bahungiye hano i Ruhanga, bamaze kubica mbura inzira insubiza iwacu, nguma hano i Ruhanga. Barambaza ngo ninde muntu uzi inaha? Ndababwira ngo nzi Mukagatare, yiganye na mukuru wanjye. Muri abo harimo musaza we. Baramfashe mpagurutse, kubera ya minsi yose nari maze ndyamye aho ngaho. Mpagurutse mbona ibintu byose ni umweru, simbasha kureba imbere yanjye, mu maso yanjye hahise hazamo ibihu, mpita banyicaza hasi. Bampaye amazi ndayanywa, maze kuyanywa mbona ndongeye ndarebye. Bamfashe amaboko baramanukana, bangeza ku rugo rw'umuntu wari utuye aho hafi. Ndababwira ngo ndarushye. Bandyamisha ku migozi yari ihari. Umudamu waho asohotse aravuga ngo nimumumvane imbere batamunyicira mu maso. Bahise banjyana aho kwa Mukagatare. Tugeze kwa Mukagatare, aho hari hatuye marume, nkiseseramo, nkinjiramo, nkibamo. Icyo gihuru nakimazemo iminsi 7. Nabagamo, bakaza gukura imyumbati y'Abatutsi iruhande rwanjye mbareba, imbwa zabo zikazenguruka cya gihuru nzireba, ejo bakagaruka gukura imyumbati mbareba, ariko Imana indindira muri cya gihuru, ntawigeze muri abo bakuraga ngo aze ambonemo. Kuri uwo munsi wa karindwi nari ndimo ngiye kubona, mbona abagabo batatu baraje bagose cya gihuru. Cya gihuru bakigose, umwe yari yambonye, ahamagara bagenzi be, barambaza ngo uri umukobwa cyangwa uri umuhungu? Ndavuga ngo ndi umukobwa. Ariko nyuma gato muri iyo minsi nari numvishe barimo kugenda bavuga ngo batanze itegeko ko nta mwana w'umukobwa wongera kwica. Barambaza, ndababwira ngo ndi umukobwa. Barambaza ngo uri Umuhutu cyangwa uri Umututsi? Narababwiye ngo ndi Umuhutu. Barambaza ngo iwanyu ni he? Ndavuga ngo ni Ifumbwe, naje nkurikiye Abatutsi b'iwacu Ifumbwe bari bahungiye hano i Ruhanga, bamaze kubica mbura inzira insubiza iwacu, nguma hano i Ruhanga. Barambaza ngo ninde muntu uzi inaha? Ndababwira ngo nzi Mukagatare, yiganye na mukuru wanjye. Muri abo harimo musaza we. Baramfashe mpagurutse kubera ya minsi yose nari maze ndyamye aho ngaho. Mpagurutse mbona ibintu byose ni umweru, simbasha kureba imbere yanjye, mu maso yanjye hahise hazamo ibihu, mpita banyicaza hasi. Bampaye amazi ndayanywa, maze kuyanywa mbona ndongeye ndarebye. Bamfashe amaboko baramanukana, bangeza ku rugo rw'umuntu wari utuye aho hafi. Ndababwira ngo ndarushye, bandyamisha ku migozi yari ihari. Umudamu waho asohotse aravuga ngo nimumumvane imbere batamunyicira mu maso. Bahise banjyana aho kwa Mukagatare. Tugeze kwa Mukagatare, aho hari hatuye marume, nawe bari baramwiciye umuryango we wose, kwa kubabeshya ngo ndi Umuhutu. Ariko Mukagatare yahise avuga ngo aka kana ni akishywa kwa Misheri n'uwo kwa Karangwa Ifumbwe. Ariko nagize Imana, ntabwo bigeze babitindaho. Nabanye nabo muri iyo minsi. Muri iyo minsi mbanye nabo, batangiye guhunga Inkotanyi. Uko bahunga nkagendana nabo. Nyuma tuza kuva ku Kinyana tujya Igicaca, aho bita ku Kimana. Tugeze ku Kimana tujya mu rugo rwitwa kwa Marcel. Twari abantu benshi, bakumva Inkotanyi twese tukirukanka, tukamanuka tujya aho bita mu Kibobo. Bigeze aho ngaho ku Kimana naho barahava, turamanuka tuguma mu Kibobo. Nabwo batangira guhunga Inkotanyi, nkagenda mbirukanka inyuma kubera ko nari narwaye. Nabahamagara mu mazina, bati wowe uzadufatisha, uzatuma bene wanyu badufata. Baje ubwo twahise duhungira aho bita kwa Kagoro mu Kibo. Ba bandi twavanye ku Kinyana, kubera ko kugenda mbahamagara, bageze aho bansiga muri urwo rugo ntanazi, barigendera bajya ahantu bita Imununu, bansiga mu Kibobo. Bansize mu Kibobo, naravuze ngo reka ngume aha, sinzongera guhunga, ubwo ikizaba nta kundi, niyo mahitamo, ubwo nzemera banyice. Nagumanye nabo n'uwo musaza witwa Kagoro, nabo ntago bahigwaga, tugumana muri urwo rugo. Ariko Interahamwe z'iwacu Ifumbwe zitangira guhungira muri ibyo bice, barambona, baravuga ngo aka kana ko gasa n'umuntu bita Gakecuru wo kwa Karangwa, ati iwabo bose babiciye i Ruhanga mu rwibutso. Barababwira ngo ntago ari we, ati ni umwana wacu, ni umwuzukuru wacu, ntago ari we. Uwo mudamu akongera ati ariko aka kana gasa na Gakecuru wo kwa Karangwa, bati si we. Na sebukwe arahagera, arambona ashoreye inka ye. Nari nyizi uko yasaga, aranyitegereza ariko arakomeza. Ubwo bahise batanga amakuru y'uko mu Kibobo hari abana bahihishe. Twari abana batatu, nanjye ndimo. Muri iyo minsi, ku bw'amahirwe, umunsi bari kuza kutwiciraho, ariko abo bana bari mu zindi ngo zitandukanye n'urwo narimo. Muri iyo minsi, muri uwo munsi nibwo Inkotanyi zaje ari abasore babiri n'umukobwa. Barinjira, kuko njye nari ndwaye ntabasha gusohoka. Babaza wa musaza ngo: "Muzehe, uri kumwe nande?" Ati: "Ndi kumwe n'umwana w'impunzi, iwabo babiciye Ruhanga, ari hano mu nzu." Barinjira. Numvishe binjiye, ubwoba buranyica, ndavuga ubwo nabaje kunyica. Ndahaguruka, negekaho akugi, ariko barakingura. Barambaza: "Kuki utwumvisha ugakinga?" Ndavuga ngo nari nzi ko ari Interahamwe zije kunyica. Barambwira ngo: "Humura, ntabwo turi Interahamwe, ahubwo tugiye kukurokora." Ndavuga: "Se ko ntabasha kugenda, murantwara gute?" Kuko sinabashaga kugenda, kwa kunkubita na ya nzara byose, sinabashaga kugenda. Bahise banyambura agatenge nari nifubitse gashaje, bampa igitenge cyiza, bamfata ukuboko. Ariko nyuma barasohotse, basanga wa musaza wampishe yirutse. Baravuga ati: "Uyu musaza ukuntu yari yagize neza, twari tugiye kumuhungisha, none ahunze ati." Barabyihorera, turakomeza. Bamfashe ukuboko, kugenda biranga. Umusirikare umwe yahise afata arampeka mu mugongo, yarampetse, turazamuka. Hari aho bari basize ahantu hari agasantere ruguru yo mu Kibobo, hari abandi. Turazamuka, tuhageze tuhasanga abandi. Akimpetse antererana umusozi, angeza aho abandi bari, ntarananirwa kugenda ko yarampetse. Aravuga ngo: "Tugusize ahangaha, bahageze bahita bakwica, kuko bamaze kumenya n'amakuru y'uko twakubonye." Ati: "Ntabwo tugusiga aha." Twageze aho hari abandi mu gasantere. Tuhageze, bari barokoye n'abandi bantu benshi. Icyo gihe Inkotanyi zari ku murenge wa Gikomero. Kugenda n'ubundi byakomeje kwanga. Bashatse igare banshyiraho, bagenda banshunga, turagenda tugera aho ngaho Igikomero, aho abandi bari bari. Igikomero tuhamaze iminsi, banyitaho, mbasha kongera kugira ubuzima, mbasha kongera kubona intege noneho zo kugenda. Muri iyo minsi turi Igikomero, byabaye ngombwa ko batujyana Igishaka. Igishaka naho hari izindi mpunzi, ariko hari n'inka nyinshi cyane. Icyo gihe nta basirikare bari bahari. Twahamaze iminsi mike, Interahamwe zirahadutera. Interahamwe ziduteye Igishaka, twarokowe n'inka zari zihari. Babanje bajya muri za nka barazitwara. Twe twari bazima, turavuga ngo reka twiruke duhunge tujye ikami. Tugenda tugiye ikami, ariko tukaba twari dufite umugabo witwaga Baganizi, bari baramuciye amaguru kubera ko atabashaga kugenda. Twamusize aho ngaho Igishaka. Duhura n'umusirikare w'Inkotanyi, aratubaza ngo: "Mugiye he?" Ati, turamubwira ngo tugiye ikami. Ati: "Kami mwijyayo, ahubwo nimujye Indera." Turamubwira ngo hari umugabo dusize Igishaka, ariko Interahamwe zahateye kandi dufite ubwoba yuko bari buhamwicire. Wa mugabo, wa musirikare, bahise bajya Igishaka, bafata wa mugabo baramujyana. Ndetse nyuma twaje kumva ko banamuvuye, nubwo yari yacitse amaguru, bahise bamujyana ibyumba. Natwe twahise tujya Indera. Indera twahamaze iminsi. Hari impunzi nyinshi zaturutse i Kigali, zaturutse muri iyo mirenge yose. Twari benshi cyane cyane, ariko hari n'abasirikare. Tugeze Indera. Jenoside ijya nko kurangira, nibwo mukuru wanjye yaje kumva yuko njyewe nabashije kurokoka i Ruhanga. Yari umuganga i Byumba. Nyuma mukuru wanjye yaraje aranjyana.